gutsindwa ni ibintu bidahoraho, kurekeraho nibyo bituma utsindwa burundu. Ndabasuje bakunzi b'Imari Media, nitwa Viviane. Ushire twaganiriye ku bintu byakureka kutazigira utera imbere n'ubikomeza n'uburyo wabyikuramo. Tugiye kukwereka ibintu cyane ugomba gushingira ngo utava mu cyerekezo wihaye. Wakunze gukurikirana inkuru ngugenera, ushobora kuba ufite intego wihaye ariko ukaba utangiye gucika intege, urabona byanze ntago bigikunze, waribeshye, wipashe muremure, ni kuri kuvuga, ayo ni amajwi ari kukongorera. Ukaba utangiye kubona ko utazigera ugera ku ntego wihaye. Wicika intege. Umuntu ucika intege ntashobora kugera ku cyo yifuza. Hari amwe mu magambo yagiye akoreshwa n'abahanga ariko yagiriye akamaro benshi bari batangiye gucika intege, none kuri ubu bagarutse mu murongo bakomeje guharanira kugera ku ntego bihaye. Tekereza kuri ibi rero, uri icyo ukunda gukora. Guhora ku isonga ntubigire igikorwa, ahubwo bibe umuco. Yitwa Aristotle. Biroroha ko umunsi wakubera mubi ndetse n'ukurikiye ukakubera uko. Ariko se ujya wibaza ku minsi myiza wagize ugereranyije n'imibi wagize? Ariko se ujya wibaza ku minsi myiza wigeze ugira ugereranyije n'imibi? None si myinshi ni iyihe? None se uracyanambye ku ntego zawe cyangwa urumva ucitse intege ubivuyemo? Ndakugira inama yo kwibuka ririya jambo rya mbere natangiriyeho, kuko rizagufasha, ndabyizeye. Uri icyo ukunda gukora, guhora ku isonga ntubigire igikorwa, ahubwo bibe umuco. Ikindi tera intambwe ya mbere mu kwizera, wikwitegereza uburebure bw'aho ugomba gutera intambwe, wowe tera imwe gusa. Uyu ni Dr. Martin Luther King. Kwihangira imirimo ni ubutwari. Inkuru y'ubutwari igira intangiriro n'iherezo. Bityo wifuza utera intambwe za mbere mu kwizera kw'aho inzira ikuganisha hose, hari igikorwa cy'akataraboneka cyawe. Tera intambwe ya mbere mu kwizera, wowe kwitegereza uburebure bw'aho ugomba gutera intambwe, byaguca intege, wowe utera intambwe. Kora icyo wowe wemera. Nkunda cyane aya magambo cyane, kubera ko nyuma uzasanga, at the end of the day, uzasanga ubuzima bwawe ari wowe bureba. Ushobora guhitamo kwemera ikintu cyangwa ukakireka, ugahitamo kugira icyo ukora. Hitamo rero. Kora cyangwa wemere gukora ikintu cyangwa ubireke, bizagufasha. Ibitekerezo by'ingirakamaro bikunze gupfa ubusa. Nanone abakora ibikorwa bihambaye bakunze kuba atari bo bafite ibitekerezo. Kubura kimwe muri ibyo nta gaciro bifite. Ndasubiramo. Ibitekerezo by'ingirakamaro bikunze gupfa ubusa, ariko nanone abakora ibikorwa bihambaye bakunze kuba atari bo bafite ibitekerezo. Kubura kimwe muri ibyo nta gaciro bifite. Urumva ushaka kwihangira imirimo? Ibyo ni byiza rwose. Uzakenera ibitekerezo bikomeye n'intumbero, ariko ntacyo bizakumarira niba udateye intambwe ngo bishyire mu bikorwa. Tera intambwe, komeza, humura, uzagerayo. Urashyigikiwe kuko wowe ubwawe urifite. Isi iroroshye kurusha uko ubikeka. Ni wowe witegereje ngo uyihe ishusho ushaka. Uyu yitwa Bono. Ubuzima buroroshye cyane. Ubuzima bwawe ni ibumba, nahawe ngo ubuhe isura ushaka. Bukunde cyangwa ubwange, ni wowe ufite mu nshingano zo kumenya icyo ushaka. Bivuze ko watera intambwe zikugeza ku cyo ushaka, aho ushaka kuba. N'uwo ushaka kuba we, ni wowe ubifite mu kiganza. Niba utazi aho wahera shaka menta cyangwa se coach agufashe. Icyo gikorwa cyonyine kizahindura ubuzima bwawe umwaka uri imbere. Isi iroroshye kurusha uko ubikeka rero. Wigira ubwoba, wikumva byagucikiyeho. Gutsindwa ni ibintu bidahoraho, kurekeraho nibyo bituma utsindwa burundu. Witsindwa. Ibi bintu ndi kubabwira ugomba kubishingiraho kugira ngo utava mu cyerekezo cyawe. Ndabizi ushobora kuba uri gucika intege, ushobora kuri kujya kure, urumva byagucanze, ariko bizagenda neza. Gutsindwa ni ibintu bidahoraho,
kurekeraho nibyo bituma utsindwa burundu. Nkuko nabivuze kare, hazaba iminsi mibi bigucange, abantu bose bagucikeho, abo wabonaga bagutera umugongo bizabaho pe. Ariko izajyana n'iminsi myiza, kuko ntagahora gahanze. Hari iminsi izageze ikumvisha ko watsinzwe, wumve wabaye ubusa, wireba uvuga ati ese ni njyewe, yari njye oya ntabwo ari njyewe, ntabwo mbikunda, utangire kwishidikanyaho. Ariko mu by'ukuri siko biri, kuko birashoboka kuba bitameze neza muri business yawe, mu rugo, mu rukundo, mu masomo, hehe n'ahandi. Ariko nibisobanuye ko ariyo herezo, oya ntabwo ari byo, kuko uyu munsi bishobora kuba bitameze neza, ejo bikamera neza. Ntabwo njye nafite icyizere, ntabwo ngomba guta icyizere. Bwira ibyo bintu uti oya, I am sorry, excuse me, mfite aho ndi kujya, sorry. Nta gikorwa gihomba burundu atari wowe biteye. Shyiramo ingufu, aho ubona bitagenda uhindure, bizagenda neza. Ikindi Winston Churchill yanditse, yaranditse ngo intsinzi ni ubushobozi bwo kuva gutsindwa udatakaje icyizere. Reka nsubiremo, intsinzi ni ubushobozi bwo kuva ku gutsindwa udatakaje icyizere. Churchill ni umwe mu bantu babashije kuvuga bati ntuzave ku izima na rimwe, ntuziyange, ntuzagume mu mitekerereze n'imikoreshereze ishaje, oya, tera intambwe ubyigobotore, umere nk'ikintu kiri kwiyuburura, ube mushyashya. Iki ni igihe cyo gutangira gushaka ibyiza gusa ugamije kwiberaho uko wifuza. Shaka ibyiza ubeho uko wifuza, you go for it, ugende ujye gushaka ikintu cyiza kandi ukigereho. Ubukungu bujyana n'ibikorwa. Abakungu bahora batera intambwe imbere, bakora amakosa ariko nibahita babivamo. Iyo ni principe y'abakungu. Nta mukungu uzabona utarakoze. Abakire barakora yaka kereda gahomba kongera kakindi, bakamuteza cyamunara kongera kakindi. Bumwe mu buryo bwiza bwo kuguma mu nzira ni ukuguma mu cyerekezo ugana imbere, nta gusubira inyuma. Kabone nubwo wabona impamvu nyinshi miliyoni zo gusubiza inyuma, nubwo wabona imbogamizi. Hari aho abantu bibeshya ko kwihozaho icyizere bivuga kutahura n'ibibazo. Oya, ibibazo bizaza, utsindwe, ubure ibyo wifuzaga, ndetse wumva upfuye burundu. Ariko mu by'ukuri abageze kuri byinshi bahuye n'imbogamizi nyinshi cyane, ariko bafite imbaraga z'umutima zihagije zihora zibasaba kujya imbere batitaye ku gutsindwa. Umutwe ufite intege zihagije zagufasha guhashya imbogamizi iyo ariyo yose. Rero tera intambwe, wikwipfusha ubusa, wikwipfobya, wabishobora. Ndimo gusoza ku bintu byagusubizamo icyizere niba wumva ugiye gutakaza intege. Uburyo bwiza bwo guteganya hazaza hawe ni ukuhategura ubu. Umugabo uri we uyu munsi niwe uzaba w'ejo. Nahawe rero tangira usuzume kandi utere za ntambwe zijya imbere, wisubire inyuma ibyiza biri imbere. Inyuma se ni ibiki? Ejo hawe rega hararangiye. Nimba warahuye n'ibintu bikagukomeretsa, you move on, bizagenda neza. Ese ninde wakubwiye ko paje zisa? Oya, zishobora kuba ziri mu ikaye imwe ariko bura ntabwo ziba zisa. Uzarebe neza, wisubire inyuma ibyiza biri imbere, dore umwaka urinda gushira. Haranira ko utaha uzawutangira ukakubira ukataraboneka. Ntarirarenga kandi urabishoboye, urabishoboye ndetse cyane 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 miliyoni. Twari turi kubabwira ibintu icyenda ugomba gushingiraho ngo utava mu cyerekezo cyawe. Ese wumva byapfuye? Wumvaga wacitse intege? Gutsindwa ni ibintu bidahoraho, ariko kurekeraho nibyo bituma utsindwa burundu. Uri icyo ukunda gukora, guhora ku isonga ntubigire igikorwa, ahubwo bibe umuco, ugume ku isonga, ugerageze, kora cyangwa wemere. Ikindi siroroshye kurusha uko ubikeka. Ni wowe utegereje ngo yihishushe ushaka. Isi ni ibumba, ubuzima ni ibumba. N'ababikora bikanga, ariko uyu munsi niba byanze ejo bishobora kwemera. Ikindi intsinzi ni ubushobozi bwo kuva mu gutsindwa udatakaje icyizere. Iyo niyo ntsinzi. Buriya nta muntu uzatsinda utarigeze ahura n'ibintu byari gutya. Ese ubundi watsinda utageragejwe? Ntabwo bibaho, ntabwo waba watsinze. Oya,
ikintu ubukungu bujyana n'ibikorwa abakungu bahora batera intambwe ijya mbere bakora amakosa ariko nibahita babivamo icyanyuma uburyo bwiza bwo gutegereza no guteganya hazaza hawe no kwategura ubu ngubu uyu munsi niho hawe reka mbashimire nitwa Irabizi Viviane iyi ni Imari Media ndabashimiye cyane cyane niba turakora subscribe kana kuri ako kantu k'umutuku kugira ngo ujye ubasha kubona ibiganiro byacu byiza Imari Media izajya yabateguriye reka babwire ngo nakagaruka ciao.